reka nkushimire nkwifurize kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe aho uri hagiye hatandukanye reka nkumenyeshe yuko repubulika ya demokarasi ya kongo yikuye mu kimwaro nyuma y'uko abasirikare bayo bagaragaye bambaye imyenda yacikaguritse mu kibuno ndetse n'ahandi yahisemo kugura inifomu nshya igisirikare cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo fadese cyabonye impuzankano nshya nyuma y'uko bamwe mu basirikare bacyo bajyaga bagaragara bambaye imyenda ishaje ni impuzankano yagiye hanze kuri uyu wa gatatu tariki ya cumi na rimwe mutarama bibiri na makumyabiri na gatatu aho umwe mu basirikare ba faridisi utifuje ko atangazwa yahamije ko iyi mpuzankano yabagezeho iyi mpuzankano nshya igiye hanze nyuma y'uko umugabo mukuru w'ingabo za congo kincasa leta na generale christiane wewe agiriye uruzinduko mu mujyi wa goma agamije gutera akanyabugabo abasirikare be bahanganye na emuventura sinzi niba imyambaro ariyo izarwana ku rugamba iyi mpuzankano nshya kandi harimo n'iyagenewe imitwe y'inyishyamba iri gufasha iki gisirikare mu rugamba gihanganyemo na emuventuro uwatanze amakuru yavuze ko impuzankano ifite ibara ry'icyatsi ariyo y’inyeshyamba mu gihe indi ifite ibara rijya gusa na shokora ariyo y'abasirikare ba farideze hari amakuru kandi avuga ko abasirikare bakuru muri farideze batangiye gushyira ku isoko iyi myambaro ya gisirikare ndetse banasaba M23 kuyibagurira FARDC ihinduye impuzankano nyuma y'iminsi miki igisirikare cy'u rwanda gitangiye impinduka mu miterere y'amapeti n'uburyo bwo kuyambara ku basirikare bamwe niba isanzwe iyi myambaro yo rwose si ukubeshya yaguriwe 23 kuko ikintu iki cyose FARDC iguze gishya kiba kiguriwe M23 kuko iyo abasirikare ba faridese batabigurishije birangira n'ubundi babitakarije ku rugamba ubundi emuventuwa byose ikabyigarurira kuko ni ibisanzwe iyo faridese ikubitiwe ahareba inzega ikuramo imyenda ikiruka yambaye gisivire yambaye nk'abasivire kugira ngo babone uburyo bahunga hagati aho repubulika demokarasi ya kongo yigaramye kwitabaza abacancuro ba wagena ntambara ikanganyemo na emu venturuwe ahubwo ivuga ko ari abarimu njye hagati aho mbere y'uko nsoma inkuru ndaza kwibaza ibibazo bibiri ese abarimu bajya ku rugamba ese amasezerano bafitanye na wagena igihe hazaba hamaze gupfa abazungu benshi twe twita abancancuro repubulika demokarasi ya kongo ukemeza ko ari abarimu abo mu miryango yabo ntibazaza kubabaza ukuntu bajyanye abarimu ku rugamba reka dutegereze icyo nzi ngicyo ikizakurikiraho nicyo kizemeza ibi byose ujya ngo wagahanze ugatega iminsi guverinoma ya y'akongo Kinshasa yigaramye amakuru avuga ko yitabaje abacancuro barimo abo mu mutwe wa wagena wo mu burusiya ngo baze kuyifasha mu rugamba ihanganyemo na emuventuru ivuga ko abiswe ko ari abacancuro ari abarimu baje guhugura ingabo zabo drc yigaramye ibi mu gihe amakuru avuga ko yahaye akazi abacancuro ijana bo mu mutwe wa wagener bageze igoma kuwa makumyabiri na kabiri ukuboza bagakurikirwa n'abafaransa ijana na batatu bahuze mu mutwe w'aba regiyoneri bari bakubutse i ibakaresite muri romani bivugwa ko aba bacancuro bamaze igihe bacumbikiwe muri hoteli yitwa biza imaze iminsi irinzwe bikomeye n'umutwe ushinzwe kurinda perezida ekisekedi aba bacancuro by'umwihariko bamaze igihe bagaragara batembera mu mikandagoma bari kumwe n'ingabo za congo ndetse n'amakuru avuga ko bamaze gutangira koherezwa ku rugamba guhangana na M23 Colonel nzenze john iman uri mu bayobozi bakuru mutwe wa M23 aherutse guhamiriza itangazamakuru ko hari abarwanyi atatangaje ata umubare uri ya mutwe w'amaze kwivugana bivugwa ko abacanchuro magana atatu bagomba kuba bageze muri drc muri uku kwezi kwa mutara 2023 aho bagomba kuza gutera ingabo mu bitugu ingabo za valide ndetse n'imitwe yitwaje nkwaro ikorana na zo nka efudereri mayimayi na nyatura mu gukomeza guhangana na emuventuru we minisitiri w'itangazamakuru n'itumanaho wa kongo akanaba umuvugizi wa guverinoma Patrick muyaya mu ijoro ryakeye ubwo yaganiraga n'itangazamakuru yabajijwe niba koko diyarasi yaritabaje abacancuro ahitamo kubyigarama muyaya yavuze ko abiswe abacancuro ari abarimu baje guhugura ingabo za kongo kwinjira sa mu rwego rwo kubaka igisirikare gikomeye kizatuma zibasha kurinda ubusugire bw'igihugu cyabo yagize ati ubwo twari irondere bikurikiranye perezida wa repubulika yasubije icyo kibazo mu buryo busobanutse yavuze ko tutagiye kwitabaza umutwe w'inyeshyamba mu gukemura ikibazo cy'inyeshyamba repubulika iharanira demokarasi ya kongo nk'igihugu kigenga ifite uburenganzira bwo gushyira ku murongo igisirikare cyayo kubera ko dufite indege za sukoyi hagomba kubaho umuntu ubifitiye ubumenyi ugomba kuzitaho tunze ati kubera ko repubulika iharanira demokarasi ya congo ikeneye guhugura abasirikare bayo byabaye ngombwa ko dukenera abarimu minisitiri muyayo yavuze ko iyi ariyo mpamvu drc yiyambaje abarimu abafaransa bahoze mu mutwe wa regiyoneri ngo kuko ikeneye gushaka uburyo bwose bwayifasha gutoza abasirikare bayo mu rwego rwo kubaha ubumenyi buzabafasha kurinda ubusugire bw'igihugu cyabo hagati aho ariko kandi na patrick muyaya yasubije perezida kagame ku kibazo cy'impunzi yakomojeho Umuvugizi wa leta ya repubulika demokarasi ya y'akongo yavuze ko igihugu cye gicumbikiye impunzi nyinshi kurusha iz'abanyekongo bari mu rwanda yirengagiza imibare yatanzwe na oni patrick muyaya yasubizaga ku byavuzwe na perezida kagame kuwa mbere cyane ko yagize ati ntidushobora gukomeza kwakira impunzi zikaba arizo amaherezo tuza kuryozwa mu buryo runaka cyangwa se tukanafatwa nabi ku bwazo kagame yavugaga impunzi z'abatutsi bo mu drc bahunze kera n'abahunga muri iyi minsi izo mpunzi ziri mu mpamvu umutwe wa mventure utanga zo gufata intwaro Kinshasa igashinja kigali gufasha mventure ibyo kigali ihakana muyaya avuga ko drc congo ifite impunzi nyinshi z'abanyarwanda kurusha iz'abanyekongo u rwanda rucumbikiye asaba u rwanda kutivanaho inshingano zarwo imibare yo mu kubozi bibiri na makumyabiri na kabiri y'ishami rya oni ryita ku mpunzi ariko ivuga ko repubulika ya demokarasi ya kongo ifite impunzi ibihumbi mirongo irindwi na bibiri n'ijana na mirongo icyenda n'ebyiri z'abanyarwanda naho u rwanda rukagira impunzi ibihumbi mirongo irindwi na bitandatu n'abantu bane b'abanyekongo kuba leta ya drc kongo idahashya fdr umutwe urwanya leta y'u rwanda

Il a dit qu'on ne va pas recourir à une milice pour régler les problèmes de milice. Mais la République démocratique du Congo, comme un État souverain, est en droit d'organiser sa défense. Lorsque nous avons des avions sous Coy, mais il y a un personnel technique qui doit les entretenir, et si nous ne disposons pas de la main-d'œuvre, qu'est-ce que nous faisons Lorsque la République a besoin de former ses militaires, on a besoin des instructeurs, et que nous avions de compétences, notamment des anciens de la Légion française. Est-ce que nous, on doit s'y priver de recourir à des moyens qui puissent nous permettre d'assurer la formation de nos militaires pour défendre l'intégrité de notre territoire Et donc tout ça, ça procède de la mauvaise campagne, parce qu'on veut à tout prix écarter la tension internationale sur la responsabilité du Rwanda à travers l'AN23 dans l'agression de la RDC, dans les massacres des Kichiché. Parce que c'est ça le, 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 le vrai problème sur lequel, en tout cas pour nous, justice doit être faite. On a impunément tué des compatriotes par des militaires qui parlaient anglais. Les rapports l'établissent. Nous savons tous qu'en RDC on ne parle pas anglais. Mais donc aujourd'hui, il ne faudrait pas qu'on cherche des faux fouillants pour nous écarter, pour nous écarter de l'objectif essentiel. Et je vais terminer.